Sutuneza machungu fitu yuhanuzi. Oh, wanzi wawe. Babu panji imesi ya puri. Alikimana. Imanu ino kuhindura. Kujango puri we primi. Achina prime mchimbo cha puri. Mizi na Yesu Kristo. Puri ni we primi. Imesi ya puri. Imani manu ino kuhikura. Ije kuhindura primi. Puri ni ya wanzi wawe. Prime ni ya rasenzi mana. Imisi ya prime niza kuche. Nizi wajia ni mauzima gawe. Nuzi wajia gitari chimana ya gutawaye ho. Nuzi wajia gitari chimana ya kuyereze ho. Nuzi wajirwe umwaki mana ya kugwaniriye ho. Nuzi wajirwe narimwe igihimana ya kuzahuye. Iyo ni imisi yawe ya prime. Oh hallelujah. Nje kubasuza nshuti mukurikiye ibihumuriza ibihumbi muri kumwe na Pasteur Kayitare Jean Baptiste mba ikaze mu nyigisho yacu mu nyigisho zacu zivuga ku bushobozi bw'amasengesho uyu munsi ndigisha ku gice cya kabiri cy'ubushobozi bw'amasengesho reka dusome mu gitabo cya Esteri turasoma igice cya gatatu umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatandatu reka Eric adufashe gusoma reka dusome ijambo ry'Imana hanyuma y'ibyo umwami Ahasuwerusi akuza Hamani mwene Hamedata umwagagi amugira umutware mukuru intebe ye ayiha icyubahiro ayirutisha iz'abatware bose bahakanywe abagaragu b'umwami bose babaga bari ku irembo baramupfukamiraga bakamuramya kuko umwami ariko yari yategetse ariko Mordekayi we ntiyamupfukamiraga ngamuramye bukeye abagaragu b'umwami bari ku irembo y'ibwami babaza Mordekayi bati ni iki gituma ucumura ku itegeko ry'umwami bakomeza kumuhana uko bukeye atabyumviye babiregera Hamani ngo barebe ko yemera ibyo Mordekayi nuko yari yireguje ko ari umuyuda Hamani abonye yuko Mordekayi atamupfukamiye ngo amuramye ararakara cyane abona yuko gufata Mordekayi wenyine ari ntacyo bimaze kuko bari bamubwiye ubwoko bwa Mordekayi nicyo cyatumye Hamani ashaka ubwo bwoko kurimbura ubwo bwoko bw'abayuda bose bari mu gihugu cya Ahasuwerusi cyose ari bo bwoko bwa Mordekayi reka dusenge mana data twese wo mu ijuru mu izina rya Yesu Kristo wabambwe ku musaraba i Golgota ndagushimye ngushimiye cyane ko umpaye uyu mwanya nanone wo kugeza ku bankurikiye mu mpande zose z'isi ijambo ryawe ndagusabye mana nsenga kugira ngo umwuka wawe wera agaragare hamwe natwe ijambo ryawe rigira ubushobozi n'ububasha bwinshi mu mitima y'abarikurikiye kugira ngo bose bamenye ububasha n'ubushobozi biri mu masengesho mbisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen Imana ishimwe cyane uyu munsi ndigisha igice cya kabiri cy'ubushobozi bw'amasengesho ndavuga ubushobozi bw'amasengesho mu guhindura imigambi y'abanzi Imana ihabwa icyubahiro nshuti uneza amatwi muri iyi si tukiri muri iyi si tuba dufashe igihe mu ntambara kandi inshuro nyinshi tuba duhanganye na Satani n'abakozi be abakozi ba Satani rero nta kintu na kimwe kiza batwifuriza iyo Satani yamaze kwinjira mu bantu bahinduka abanzi hari abanzi b'itorero hari abanzi b'umurimo w'Imana hari abanzi b'umuryango wawe n'abanzi bawe ku giti cyawe abo bose ni Satani ubu barimo ubakoresha hanyuma imigambi kandi baducurira ko bwijinduko bukeye ni imigambi mibi cyane nshuti uneza amatwi ndagira nkubwire waba ubizi cyangwa utabizi abanzi bawe umuntu ukwanga urimo umwuka wa Satani nta na rimwe ashobora kwifuriza ibyiza iyo ari wenyine agutekereza ntashobora kugutekerereza icyiza iyo ari kumwe n'abandi bakuvuga ntibashobora kukuvuga neza hari rero igihe abanzi bawe bashobora kugufatira imyanzuro n'imigambi ikomeye cyane kandi hari n'igihe abanzi bawe baba bakurusha ububasha mu butunzi bakurusha ijambo mu gihugu cyangwa mu kazi aho ukora bakaba baba bakurusha ijambo Imana idufashe cyane ndagira ngo nkubwire ko amasengesho akora mu buzima bwose ndashaka kuvuga rero ubushobozi bw'amasengesho mu guhindura imigambi y'abanzi uyu munsi turasoma muri gitabo cya Esteri tumaze gusoma inkuru y'abagabo babiri
bari bahanganye umwe yari umunyandege nke mu buryo bw'umubiri undi ari umunyembaraga mu buryo bw'umubiri aba bagabo nuwitwa Hamani mwene Hamedata umwagadi akaba na Mordekai umuyuda hadi ku mwaka wa 12 w'ingoma y'umwami Ahasuwerusi wategekaga ubuperesi nigiye abamedi n'abaperesi abaperesi aribo bayoboraga igihugu hanyuma icyo gihe Bibiliya itubwiye ko uyu Hamani nawe yari umugaragu nk'abandi babaga ku irembo bari benshi ntabwo Bibiliya itubwiye umubare wabo hanyuma uko bari bahakamwe bose umwami Ahasuwerusi aza kurobanuramo umwe ntabwo Bibiliya itubwira icyo yamurobanuyeho ahereyeho ariko bijya bibaho umuntu akaba yarobanurwa mu bandi bareshyaga banganaga bari ku rwego rumwe akarobanurwa agasumba abandi umwami aba bifite uburenganzira cyangwa umuyobozi hanyuma umwami rero arobanura Hamani mwene Hamedata aba ari we asumbisha bagenzi be bose aba icyegera cye aba nka minisitiri w'intebe w'icyo gihe hanyuma ubwo uko itegeko ryari rimeze rero ni ku mwami yategetse ko abandi bagaragu bose bazajya bapfukamira Hamani hanyuma baramupfukamira nk'uko itegeko ry'umwami ryari rimeze ariko haza kubonekamo umugabo umwe nk'uko twasomye muri iki gitabo cya Esteri igice cya gatatu umugabo umwe witwa Mordekai uyu Mordekai yanga gupfukamira Hamani hanyuma igihe cyose Hamani yahanyuraga abandi barapfukamaga Mordekai agasigara ahagaze hanyuma abagaragu bari bahakanywe na Mordekai babiregera Hamani baramubwira bati hari umugabo witwa Mordekai we ntabwo ajya gupfukamira hanyuma bayibajije Mordekai asobanura impamvu aravuga ati yewe ndi umuyuda kandi abayuda ntitushobora gupfukamira umuntu Imana idufashe cyane ni ukuvuga mbibutse bene data hari abayuda nk'ubwoko n'abayuda nk'idini hanyuma rero avuga ko basenga Imana adashobora gupfukamira umuntu Bibiliya itubwira ko Hamani byamubabaje cyane bituma afata imyanzuro ikurikira tugiye gusoma ku murongo wa 7 wa Esteri igice cya 3 umurongo wa 7 kugeza ku murongo wa 13 turebe imyanzuro Hamani ndetse n'umwami Ahasuwerusi bafatiye Mordekai ndetse n'abayuda bose umurongo wa 7 kugeza kwa 13 maze mu mwaka wa 12 umwami Ahasuwerusi ari ku ngoma mu kwezi kwa mbere kwitwa Nisani baraguza inzuzi zitwa Puri imbere ya Hamani baraguza iminsi yose n'amezi yose uko bikurikirana bageza ku kwezi kwa 12 kwitwa Adari hanyuma Hamani abwira umwami Ahasuwerusi ati hariho ubwoko bwatatanye bunyanyagira mu mahanga yo mu gihugu tegeka yo mu bihugu tegeka byose amategeko yabwo ntahura na yayandi mahanga kandi ntibumvira amategeko y'umwami nicyo gituma ntacyo byunguye umwami kubihanganira umwami nabishima iteka ricibwe baryandike ko barimburwa nanjye nzatanga itarano n'ifeza inzovu nzihe abanyabintu b'umwami bazishyire mu bubiko bwe nuko umwami yambura impeta ku rutoki aya Hamani mwene Hamedata umwagagi umwanzi w'abayuda umwami abwira Hamani ati ifeza uzihamanire kandi ubwo bwoko ndabuguhaye ubugira uko ushaka bukeye ku munsi wa 13 w'ukwezi kwa mbere bahamagara abanditsi b'umwami bandika ibyo Hamani ategetse byose babyoherereza ibisonga by'umwami n'abatware b'intebe batwaraga ibihugu bye byose n'ibikomangoma byo mu mahanga ye yose igihugu cyose uko imyandikire yakiri n'ishyanga ryose uko ururimi rwaryo ruri bandikira mu izina ry'umwami Ahasuwerusi bashyiraho n'ikimenyetso cy'impeta ye nuko boherereza inzandiko baziha intumwa zizijyana mu bihugu by'umwami byose ngo bice abayuda bose abakuru n'abato abana bato n'abagore babarimbure babamareho umunsi umwe ari wo munsi wa 13 w'ukwezi kwa 12 kwitwa Adari kandi ngo bajyane ibintu byaboho iminyago Imana idufashe cyane ndagira ngo mbabwire bene data
uyu mugabo Hamani yagize igitekerezo kibi cyane ategura genocide yagomba gukorerwa abayuda. Noneho kubera imyuka mibi yari murimo, Hamani yarafite imbaraga eshatu. Izi mbaraga eshatu iyo umuntu azifite, ndagira ngo nkubwire umuntu ufite izi mbaraga eshatu utamukijwe n'amasengesho ngo umukizwe n'Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo, nta kindi cyabasha kumugukiza. Reka mbabwire izi mbaraga eshatu Hamani yari yishingikirije. Imbaraga ya mbere ni imyuka mibi n'abadayimoni. Imbaraga ya kabiri ni umwanya Hamani yari afite mu gihugu. Imbaraga ya gatatu ni amafaranga. Icya mbere, mbere y'uko ajya kuvugana n'umwami, mbere y'uko ajya gusaba umwami gukorera abayuda genocide, yabanje kujya kuraguza, araguza inzuzi zitwa Puri, hanyuma indagu zimwereka n'umunsi azicaho abayuda ku munsi wa 13 w'ukwezi kwa 12. Ni ukuvuga ngo niwo munsi basanze indagu zemeje imyuka mibi abapfumu bemeje ko ari bwo abayuda bagomba kwicwa bose bakarangira, abagabo n'abagore, abakuru n'abato, bose bakicwa umunsi umwe. Imana idufashe cyane. Iyo imbaraga ya mbere Hamani yari yitwaje. Imbaraga ya kabiri ni ijambo yari afite mu gihugu. Yari umuntu ukomeye ibwami, yari afite umwanya ukomeye. Uyu mwanya ubundi abayobozi iyo bahawe imyanya hari indahiro bakunda kubarahiza, bakavuga ko uwo mwanya batazawukoresha mu nyungu zabo bwite. Ariko Hamani we uyu mwanya yawukoresheje mu nyungu ze bwite. Imana idufashe cyane. Hanyuma uyu mwanya kubera yaravugaga rikijyana wari umwanya ukomeye, ariyo mpamvu ya kabiri navuze. Hanyuma yemere n'umwami ko zatanga italanto z'ifeza inzovu, yari amafaranga menshi cyane icyo gihe, yemera ko zayatanga akajya mu bubiko bw'umwami. Ibi bintu bitatu maze kuvuga, umuntu ubifite, umuntu ukorana n'imyuka mibi, akaba afite ijambo, agufiteho ijambo kubera umwanya afite mu gihugu cyangwa kubera imiryango ikomeye yaba afite aho ari hose, hanyuma icya gatatu akaba afite n'amafaranga akurusha n'amafaranga, uyu muntu nta muntu wundi wapfa kumugukiza, kuko abakamugukijije aba bafiteho ijambo. Hanyuma kandi izi mbaraga zose aba yitwaje usibye Imana yo mu ijuru, nta wundi wapfa kumugukiza. Nuko rero Hamani yateguye genocide, ategura ko abayuda bose bicwa. Hanyuma kandi abisabye umwami kubera izi mbaraga yari afite, kubera ko yari avuye kubonana na Satani, kubonana n'imyuka mibi. Hanyuma ageze imbere y'umwami, umwami ntiyagira ikindi atekereza, ahita amwemerera aramubwira ati genda, ubwo bwoko ndabuguhaye uzabarimbura uko ubishaka, uzabagenza uko ushaka. Imana idufashe cyane. Hanyuma umwami afata impeta ye atera kashe ku mapuro, bandikira ibihugu byose by'umwami. Bibiliya itubwira ko byari ibihugu 127. Ibihugu 127 byahoze biyoborwa n'Abakarudaya, byahoze biyoborwa na Nebukadineza umwami w'i Babuloni, ubu byayoborwaga n'Abaperisi, byari bikiri ibihugu 127. Hanyuma bandika inzandiko bohereza mu bihugu byose, bohereza bazandika uko imyandikire yabo iri n'uko buri rurimi rwa buri shyanga rumeze. Abavugaga icyarabu babandikira mu cyarabu, abavugaga icyarameya babandikira mu cyarameya, abavugaga igiheburayo, ni ukuvuga ngo buri bose babandikira mu rurimi bari bwumve bari busobanukirwe. Hanyuma inzandiko ziragenda zigera kuri abo bantu bose, bavuga ko ubu bwoko bw'abayuda bazabwica umunsi umwe. Imana idufashe cyane. Imyanzuro irafatwa, kandi imyanzuro y'umwami nta muntu wagomba kuyivuguruza. Hanyuma icyari gisigaye ni ugutegereza itariki indagu zari zareretse Hamani ko ari bw'abayuda bazicwa. Ni ukuvuga ngo baberetse igihe gikwiriye Satani yari yateguye, bagomba kubageraho ububasha bakabica bakabamara. Imana idufashe cyane. Hanyuma izi nzandiko Mordekayi aza kubona rumwe muri zo, nawe arabisoma aza kumenya imyanzuro babafatiye. Niko Bibiliya itubwira. Mordekayi yambara ibigunira yisiga ivu, ararira araboroga.
yandikira nono kopi y'uru rwandiko ayereza Esteri umukobwa wabo kandi uyu mukobwa wabo yari umuyudakazi ariko ari umugore w'umwami aramwandikira bijya bibaho inshuti zanjye hari igihura n'ibibazo wakibwa kufite wenda inshuti yagufasha wakibwa kufite mwene wanyu wagufasha ukaba wamutakambira ibyo bibaho kandi ntacyo bitwaye ariko uyu Mordekayi yari yiyambaje nubwo yari umwamikazi hari itegeko ryamukumiraga kuko yari amaze igihe avuye kubonana n'umwami kandi itegeko ryo kwa Ahasuwerusi itegeko rya guverinoma y'Ishushani ryavugaga yuko nta muntu ujya kubonana n'umwami atamutunze inkoni y'izahabu hanyuma Esteri yari amaze iminsi 30 umwami atamuhamagara ni ukuvuga ngo ntabwo yari yemerewe rero kujya ibwami kandi ndagira ngo nkubwire inshuti yanjye niba umwami atatinye gusenda umugore we wa mbere witwaga Vashiti akurikije itegeko kwica uyu muyudakazi Esteri byari nko guhumbya ni ukuvuga ngo Esteri iri tegeko yari arizi ni ukuvuga ngo ryari itegeko nshinga risinye riri mu mategeko y'abaperesi hanyuma noneho birangije Mordekayi amaze kohereza Esteri iyo kopi y'iyo barwa arayisoma ariko Esteri arongera atuma kuri Mordekayi amwibutsa amategeko amubwira amategeko uko avuga amubwira uko ibintu bimeze Imana idufashe cyane nshuti neza amatwi iyo umuntu akubwira uko amategeko avuga iyo umuntu ugize icyo ushaka gufasha akagusobanura ko ibyo ushaka amategeko atabyemera akakubwira article akakubwira ingingo akavuga ati ingingo iyi ntibyemera ntabwo byoroshye kugira ngo iryo tegeko urirenge aramubwira ati amategeko y'ubwami avuga ko nta muntu ujya kubonana n'umwami atamutunze inkoni y'izahabu umwami atamutumyeho aravuga ati uwo muntu iyo yihaye kuvogera iryo tegeko aricwa uwo yaba ari we wese Imana idufashe cyane hanyuma Mordekayi ibyo bintu arabyumva yumva ko ari amategeko ariko arongera yandikira Mordekayi reka dusome Esteri igice cya kane turasoma umurongo w'icumi kugeza ku murongo wa cumi na gatandatu maze Esteri atuma Hataki ubutumwa kuri Mordekayi ati abagaragu b'umwami bose n'abantu bo mu gihugu bo mu bihugu by'ubwami bose bazi yuko umuntu wese umugabo cyangwa umugore usanze umwami ari mu rugo rw'ikambere adahamagawe hariho itegeko rimwe gusa kuri bene uwo aricwa keretse uwo mwami atunze inkoni ye y'izabu bisobanurwa ngo akire ariko jyewe maze iminsi 30 umwami atampamagaye ngo musange nuko babwira Mordekayi ubutumwa bwa Esteri Mordekayi nawe arabatuma asubiza Esteri ati we kwibwira yuko ari we wenyine uzakira mu Bayuda bose kuko uri mu nzu y'ubwami kuko niwicecekera rwose muri iki gihe nta kizabuza Abayuda gutabarwa bakoroherwa biturutse ku bandi ariko wowe n'ab'inzu ya so bazarimbuka ahari icyakwimitse ngo ube umwamikazi ni ukugira ngo ugire akamaro mu gihe gisa n'iki dusome n'umurongo wa 15 nuko Esteri atuma kuri Mordekayi aramusubiza ati genda uteranye Abayuda bari Shushani bose mwirize ubusa munsabire mumare iminsi 3 ku manywa na nijoro mutagira icyo murya cyangwa munywa nanjye n'abaja banjye tuzabigenza dutyo uko niko nzasanga umwami nirengagije itegeko kandi niba nzarimbuka nzarimbuke amen nuzi mbabwira Esteri amaze kubona ubutumwa bwa Mordekayi yamusobanuriye uko amategeko avuga kandi aramubwira ati aya mategeko arazwi abaturage bose b'igihugu barayazi itegeko ni rimwe gusa iyo umuntu agiye ku mwami atamutumyeho atamutuza inkoni aricwa Imana idufashe cyane hanyuma Mordekayi amaze kumva ayo magambo arongera atuma kuri Esteri aramubwira ati rero niwibwire niwibeshye ko ari wowe uzakira wenyine kubera kuri mu nzu y'ubwami uzarimburanwa na bene wanyu bose Imana idufashe cyane aramubwira ngo kandi niwicecekera rwose mu gihe nk'iki nta kizabuza Abayuda gutabarwa bakoroherwa binyuze ku bandi ndamukunda Mordekayi Mordekayi yari abizi ko byanze bikunze Imana izatabara ndagira ngo nkubwire ko
byanze bikunze ubutabazi burahari ku bantu b'Imana. Imana kuko igukunda irabizi imigambi abanzi bawe barimo kugucurira kandi yiteguye kugutabara rwose, yiteguye gutabara. Imana ishimwe cyane. Mordekayi aramubwira ngo Abayuda bazatabarwa binyuze ku bandi. Ni ucecekera mu gihe gisa nk'iki, nta kizabuza Abayuda gutabarwa. Aramwe ngo icyatumye Imana ikwimika ni ukugira ngo ugire umumaro mu gihe gisa n'iki. Ndagira ngo nshuti nkubwire, icyatumye ugira ibyo ufite ubu ngubu ni ukugira ngo ugire umumaro mu gihe gisa nk'iki. Icyatumye wicara muri uwo mwanya urimo ni ukugira ngo ugire umumaro mu gihe gisa nk'iki. Icyatumye ubona akazi ukaba ufite ubutunzi ukaba ufite amafaranga ni ukugira ngo ugire umumaro mu gihe gisa nk'iki. Icyatumye uba uwo wabaye we ntabwo ari wowe wabyigize, inshuti yanjye. Ni Imana yaguhaye uwo mwanya, ni Imana yaguhaye izo mpano, ni Imana yaguhaye ubwo butunzi. Ntabwo ari ukurusha abandi ubwenge, ntabwo ari uko wavutse neza kuruta uko abandi bavutse, ahubwo icyatumye Imana ikugira ityo ni ukugira ngo ugire umumaro mu gihe gisa nk'iki. Imana ishimwe cyane. Ariko niwicecekera rwose ukarekerayo, hari abantu bajya bagira ngo atagize icyo amarira abantu b'Imana bazapfa birangire. Njyewe ibi mvuga ndabizi, ndabisobanukiwe. Hari igihe ujya utega ubutabazi ku bantu, hari igihe ujya uhanga amaso abantu ugategereza ugaheba. Ariko ntabwo bijya bibuza Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo gutabara ubwoko bwayo. Mordekayi arambwira ngo niwicecekera rwose mu gihe nk'iki, nta kizabuza Abayuda gutabarwa bakoroherwa. Aramwe ngo ariko wowe n'inzu ya so muzarimbuka. Imana dufashe cyane. Hanyuma Esiteri amaze kumva aya magambo yumva ibintu birakomeye, yumva ntakwiye gukomeza guceceka. Rero niko gutuma nanone kuri Mordekayi aramwira ngo tuma ku Bayuda barishushanye bose, mwiyirize ubusa. Umurongo wa 15 igice cya 4, mwiyirize ubusa mudusabire, mwiyirize ubusa. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Ngo nanjye nzagenda njye n'abaja banjye nabo tuzabigenza gutyo, tuziyirize ubusa, nzagenda nirengagije itegeko ry'umwami. Oh haleluya, Imana ishimwe cyane. Nshuti uneza amatwi, Esiteri yari azi ububasha bw'amasengesho, yari azi ubushobozi bw'amasengesho mu guhindura imigambi y'abanzi. Ni ukuvuga ngo Esiteri amaze kubona ko nta yindi shusho asigaranye, nta yindi nzira afite, ntabwo ari bubone ahaca amategeko azwi kandi yanditswe, ntabwo ari bubone ahaca ibyemezo by'umwami, ntabwo ari bubone ahaca Hamani n'indagu yaraguje, ntabwo ari bubone ahaca ibyemezo n'ikashe yatewe n'umwami itagivuguruzwa. Ni kukubwira ariko amenya ko mu masengesho, amenya ko mu masengesho, amenya ko amasengesho afite imbaraga, amasengesho ashobora kuvuguruza ibintu byafatiwe imyanzuro, amasengesho nshuti uneza amatwi ashobora kuviyora imyanzuro y'inama z'amaguverinoma y'ibihugu, amasengesho ashobora guhindura ibyemezo by'inama ishinzwe umutekano ku isi, amasengesho ashobora guhindura imigambi y'abagome n'abarozi. Haleluya. Nuko aravuga ngo Abayuda bose bishushani, abakuru n'abato bose biyiriza ubusa, twiyiriza ubusa iminsi itatu, nanjye n'abajije abandi tuzabigenza gutyo, twiyiriza ubusa iminsi itatu. Imana ishimwe. Aravuga ngo nuko nanjye nzagenda nirengagije itegeko ry'umwami. Imana ihabwa icyubahiro. Nuko Mordekayi abwira Abayuda bose bari bazi ibanga, bari bazi ibanga. Ndagira ngo mumenere ibanga nshuti yanjye, mu masengesho niho ibintu bidashoboka bishoboka, mu masengesho niho ibyanze ahandi hose bikundira. Imana ishimwe. Niba hari ibyo ubona biguhagurukiye, bigukanuriye amaso, bigushinyikiye amenyo, niba hari imyanzuro yagufatiwe inyuranye n'umugambi w'Imana ku buzima bwawe, were kubona ko byarangiye, were kwiyara ngo wumve ko byarangiye. Imana yacu iracyumva amasengesho kandi iracyasubiza amasengesho. Nuko Mordekayi atuma ku Bayuda bose. Ndagira ngo mubwire ko Abayuda izi nkuru bari bazimenye, abanzi babo nabo izi nkuru bari bazifite. Ni ukuvuga ngo Bibiliya ivuga ngo izi nzandiko zageraga hose barariraga bakaboroga. Umuborogo ku Bayuda, hari umuborogo ku Bayuda. Abayuda bose barariraga, Abayuda bose bari barimo kuboroga. Imana idufashe cyane. Barimo kuvuga ngo nyamuneka ibi n'ibiti bibaye, ubu turazira iki, ni iki gitumye tugiye kwicwa tukarimburwa? N'abamategeko y'ibwami bari bayazi, bari
bazi ko imyanzuro umwami yafashe inzandiko yasinyeho nta muntu ugomba kuzivuguruza ariko amasengesho niyo yonyine yasigaye agiye kuvuguruza iby'amategeko atajya avuguruza agiye kuvuguruza iby'abantu batari gushobora kuvuguruza haleluya imana ishimwe nuko Esteri n'abayuda biriza ubusa iminsi itatu barasenga imana ishimwe uwitwa yongicaye yaravuze ngo amasengesho y'iminsi itatu nayo ni urufatiro aya masengesho arakomeye cyane y'iminsi itatu imana ishimwe bajya imbere y'imana baririra imana inzandiko za Moridekayi bazibwira za Hamani bazibwira imana ibyemezo ibyo byemezo babibwira imana basaba imana kuzagendana na Esiteri imana ishimwe imana ihabwa icyubahiro bibiri tubwira yuko barasenze amasengesho imana irayumva nuko Esiteri umwamikazi Esiteri aragenda yirengagiza itegeko ry'umwami hanyuma umwami nawe atitaye ku itegeko akimara kubona Esiteri amutunga inkoni y'izahabu isobanura ngo akire ahita amubaza aramubaza ngo urashaka iki umwamikazi Esiteri haleluya ngo nubwo wari umugabane w'igihugu cyanjye nawe uguha imana ishimwe nuko Esiteri ahita agira ijambo rikomeye iyo umuntu aherekejwe n'amasengesho agira ijambo nshuti zanjye iyo harimo n'amasengesho iyo birimo n'amasengesho nshuti uneza amatwi iyo birimo n'amasengesho usaba akazi iyo birimo n'amasengesho ubukwe bwawe iyo birimo n'amasengesho urwo rubanza iyo uherekeje n'amasengesho ibibazo urimo iyo ubishyize no mu masengesho biguha ijambo rikomeye ndagira ngo ubwire ko imbaraga zari zavuye mu masengesho y'iminsi itatu niyo zatumye ubwiza budasanzwe bugaragara kuri Esiteri niyo ryahinduye imyanzuro n'amategeko by'ibwami haleluya imana ishimwe umwami aramubwira ngo ushaka iki umwamikazi Esiteri aramubwira ngo nubwo wari umugabane w'igihugu nawe uguha Esiteri aramubwira ati nyagasani nateguye inkera icyo ngusaba ni uko uzaza mu gitaramo nateguye kandi ukazana na Hamani imana idufashe cyane imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro nuko amasengesho akora ibintu bikomeye nusoma igice cya gatanu n'icya gatandatu n'icya karindwi uzabona iki gitabo cya Esiteri uzabona imirimo imana yakoze bibiliya itubwira yuko umwami na Hamani urumva nta wundi mwami yagendanaga nawe bagiye mu gitaramo kwa Esiteri hanyuma Esiteri rero kubera ko yari yagize ijambo atangira gusobanurira umwami imigambi ya Hamani imana idufashe cyane hanyuma bibiliya itubwira rero undi munsi Hamani yari yasize ashinze igiti kubera ko yari akiringiye za mbaraga eshatu afite imyuka mibi umwanya afite mu gihugu ndetse n'amafaranga izo mbaraga yarakiziringiye ntabwo yari azi ko amasengesho ya Esiteri n'abayuda yabihinduye ubusa ntabwo yari azi ko amasengesho y'ubwoko bw'imana yahinduye ubusa yarangije gushwanyaguza no gusenya imigambi ya Hamani yarangije gusenya imigambi y'indagu imigambi y'umwanya afite n'imigambi y'amafaranga imana idufashe aragenda rero agera ibwami yari asize ashinze igiti cyo kuza kumanikaho Moridekayi akimara kugerayo hanyuma asanga bibiliya iratubwiye umva nshuti yanjye imana iteye ubwoba bibiliya iratubwiye ngo iryo joro Hamani arari bwica abayuda akabamara iryo joro Hamani arari bushyire mu bikorwa ibyo abapfumu bamubwiye arari bushyire mu bikorwa ibyo umwami yamwemereye arari bubishyire mu bikorwa bibiliya iratubwiye ngo umwami abura ibitotsi umwami arara adasinziriye amasengesho amubuza ibitotsi amasengesho amubuza gusinzira haleluya iyo ubutabazi bwenda kuza abagombaga iyo ubutabazi butaraza nshuti yanjye uneza amatwi abagombaga kugira icyo bagufasha ntibakwitaho ntibanakwibuka ntibanamenya kubaho ntibamenya kuri umuntu ntibamenya ko ufite ibibazo abagombaga kugufasha ntibabyibuka ariko iyo ubutabazi bwaje abagombaga kwitaho
amasengesho babuze ibitotsi, Imana babuze ibitotsi bakarara badasinziriye. Bibiliya itubwira ko umwami yari adasinziriye, hanyuma atumaho abacurabwenge n'ibitabo ngo bamusomere. Mu gihe bamusomeraga igitabo rero, bagwa ku ipaje, bagwa kuri paje ivuga ku bantu bigeze gushaka kugirira nabi umwami, ku bantu bigeze gushaka kwica umwami. Noneho muri icyo gitabo hari handitsemo ko umuntu waburiye umwami, umuntu watanze abo bantu benda kwica umwami, yari Moridekayi. Imana idufashe cyane. Hanyuma umwami ahita abaza, aravuga ngo harya, oh haleluya, ngo hari icyo uwo Moridekayi yigeze agororerwa? Nshuti unteze amatwi, ushobora kuba warakoze neza, ushobora kuba n'ubukora neza, ariko iyo amasengesho atarakora, amasengesho yaba atarazamuka ngo agere ku Mana, ntabwo ushobora kwibukwa, ntabwo ushobora kwibuka. Nshuti yanjye, Moridekayi yari yarakoze igikorwa cyari cyaramenyekanye mu gihugu cyose, na ndetse kikandikwa mu bitabo by'amateka y'ibwami. Nta muntu wari waramwibutse. Yari yaragumye ku irembo ry'ibwami kandi akomeza gusuzugurwa n'uwahoze ari umugaragu mugenzi we. Nawe ndagira ngo nkubwire inshuti yanjye, ibyari ubundi Moridekayi niwe wari waragombye mbere na mbere guhabwa uyu mwanya Hamani yahawe, kubera ko niwe wakora ikintu gikomeye ubwami bwa Ahasuwerusi, kuko niwe wamennye ibanga ry'abendaga kwica umwami. Noneho birangije umwanya ahubwo uhabwa Hamani. Ntabwo Bibiliya itwereka uburyo Hamani yakoresheje kugira ngo n'uyu mwanya ugereho. Moridekayi yigumira ku irembo ry'ibwami, ariko isaha n'isaha Imana yari iteguye gukora ibikomeye. Ariko basenze, bakoze ya masengesho, haleluya, umwami aradasinziriye. Aravuga ngo icyo uwo Muyuda Moridekayi yigeze agororerwa? Baramubwira ngo ya. Aravuga ngo ninde uri mu gikari, ninde uri hanze? Baramubwira ngo ni Hamani. Imana idufashe cyane. Baramubwira ngo ni Hamani mwene Hamedata umwagaji. Hanyuma aramuhamagara. Ndagira ngo mbibutse ko uwo mwanya Hama, uwo munsi, icyo gitondo Hamani yari yashinze igiti cyo kuza kumanikaho Moridekayi, yateguye n'urupfu no kwica Abayuda bose. Birangije hanyuma Hamani umwami aramubaza ngo mbwira uko bazajya bagenza umuntu umwami akunze kubaha. Umuntu umwami akunze kubaha bazajya bamugenza bati? Hamani yibwiraga ko ari we, nta wundi muntu wari ukomeye ibwami. Uwa kabiri ibwami yari Hamani. Yarazi ko ni ukuvuga ngo kugira ngo Hamani atekereze ko mu bantu bari ku irembo, mu bantu bo ku irembo ry'ibwami bamupfukamira kugira ngo yibwire ko habonekamo uw'umwami arimo gushaka kuvuga, ntabwo ibyo Hamani yari kubitekereza. Imana idufashe cyane. Ntabwo noneho Moridekayi we yari afite impamvu zo kudatekereza Moridekayi nyinshi cyane. Iya mbere ni uko Moridekayi yabaga ku irembo ry'ibwami. Iya kabiri ni uko yari yamuragurije, ni uko yari yamutanze, kandi yatanze n'ubutunzi. Ni ukuvuga ngo urubanza rwari rwakaswe, Moridekayi yari nyagupfa. Ibya Moridekayi byari byarangiye. Izo mpamvu zose ntabwo zari gutuma Hamani atekereza ko Moridekayi ari we umwami yabavuga. Hanyuma n'abandi bagaragu rero ntabwo Hamani yagomba kubatekereza abantu bamupfukamira. Amubwiye gutyo nibwiye ko Hamani yibwiye ko ari we arimo kuvuga. Hanyuma Hamani arabitondora rero byose arabivuga. Aravuga ngo umuntu umwami akunze kubaha, bamwambika imyambaro y'ubwami, bakamwambika ikamba ry'ubwami, bakamwicaza ku ifarashi y'umwami, bakamuzungurutsa umurwa wose wa Shushani, bakamuzungurutsa mu makaritsiye yose, ahantu hose ibwami, bakamugenda inyuma bakoma mu mashyi, bavuga ngo dore uko bazajya bagenza umuntu umwami akunze kubaha. Oh haleluya! Nibwira ko Hamani yagiye abivuga na akanyamuneza. Nibwira ko yibwiraga ko uwo munsi ari wo munsi abantu bose bagiye kumenya ko Hamani ari Hamani koko. Imana ishimwe cyane. Agenda abivuga yitonze, aravuga ngo umuntu umwami akunze kubaha, ngo bamwambika ikamba ry'ubwami,
umwami aramubaza ngo ikindi ati ikindi bakamwambika n'ikanzu y'umwami ati hanyuma bakamushyira ku ifarashi y'umwami hanyuma bakamuzungurutsa umurwa oh haleluya ikindi bakagenda bavuga ngo dore uko bazajya bagenza umuntu umwami akunze kuba umwami ahita amubwira ngo ibyo uvuze hatavuyemo na kimwe ibyo wifuza ko byakubaho hatavuyemo na kimwe genda aba ari byo ukorera umuyuda Mordekayi oh haleluya imana ishimwe cyane bibiri tubwira ko amani yagiye yitwikiriye yacitse intege aragenda abwira umugore we ibibaye umugore aramubwira atugutangiye gucogorera imbere y'uwo muyuda Mordekayi uzana hagwa ndagira nkubwira imbaraga z'amasengesho nshuti yanjye amasengesho narababwiye ngo umuntu utinya uzamutuma amasengesho kandi ahantu utinya kugera ahantu wumva utatinyuka uzahohereza amasengesho amasengesho nawe atinya amasengesho nawe yatinya nawe bayakingirana haleluya hanyuma ibi byose Hamani yavuze bahamagara Mordekayi nibwira ko Mordekayi umunsi bamuhamagaraga mbibutse ko yari yambaye ibigunira yisize ivu ari mu masengesho haleluya imana ishimwe bamuhamagarana iyo myambaro yari yambaye ariko Hamani yari yasenze imana mu gihe bamuhamagaraga rero umwami ategeka ko bamwambura iyo myambaro nibwira ko yagiye muri dushe y'umwami agakaraba agasa neza bamwambika imyambaro y'ubwami ntabwo nibaza ukuntu Mordekayi yatekerezaga niba yaribazaga ate se wenda umuntu ugiye kwicwa muri ubu buryo barabanza bakamwambika imyenda y'umwami bamwica babanje kumukarabya bamwica babanje kumutera amaparufe ntabwo nibaza ibintu Hamani yibazaga apurite Mordekayi ariko ibyo yatekerezaga tuzabimubaza tugeze mu ijuru ubungubu ntabwo wapfa kubimenya ariko icyo nzi cyo ni uko imigambi y'abanzi amasengesho yari yayihinduye ibyo byose rero bamwambika imyambaro y'ubwami bamwicaza ku ifarashi y'umwami Mordekayi wasagaga kumwica aba ariwe umutambagiza umurwa haleluya agenda akoma mu mashyi avuga ngo dore uko bazajya bagenza umuntu umwami akunze kubaha ngo dore uko bazajya bagenza umuntu umwami akunze kubaha imana yo mu ijuru ishimwe cyane hanyuma bibiliya itubwira ko igihe Hamani yari yagiye yari yajyanye n'umwami kwa Esiteri aribwo umwanzuro wafashwe bakavuga ko Hamani afatwa akicwa imana ishimwe cyane reka dusome Esiteri igice cya munani turasoma umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatanu uwo munsi umwami Ahasuwerusi agabira umwamikazi Esiteri ibya Hamani umwanzi w'abayuda maze Mordekayi aza imbere y'umwami kuko Esiteri yari yavuze icyo bapfana umwami ahera ko yiyambura impeta iyo yari yatse Hamani ayiha Mordekayi maze Esiteri aha Mordekayi ubutware bw'ibya Hamani hanyuma Esiteri yongera kuvugira imbere y'umwami amwikubita imbere amwinginga arira ngo amareho inama mbi ya Hamani umwagagi n'imigambi ye yari yagambiriye kugirira abayuda umurongo wa kane umwami atuma Esiteri umwami atunga Esiteri inkoni y'izahabu nuko Esiteri arahaguruka ahagarara imbere y'umwami umurongo wa gatanu aravuga ati umwami nabishima kandi niba mutonnyeho ibyo mvuga bikamutunganira nkaba nkunwakaye ndaringinga ngo bandike inzandiko zo gukura iza Hamani mwene Hamedata umwagagi yagambiriye akazandikishiriza kurimbura abayuda bari mu bihugu by'ubwami byose amen bibiliya iratubwira Hamani amaze gupfa Hamani amaze kwicwa ibyo ububasha bwose yari afite yarabwambuwe imyambaro yose yambaragara yamburwa ijambo yari afite araryamburwa hanyuma bibiliya iratubwira ngo Mordekayi na Esiteri bagenda bajya imbere y'umwami ngo kubera ko Esiteri yari yavuze icyo bapfana inshuti uneza amatwi oh haleluya ndagira ngo nkubwire ufite icyo upfana n'ijuru ufite icyo upfana na Yesu
ufite icyo upfana n'umwami w'ijuru n'isi. Turi bene wabo wa Yesu, turi bene wabo w'Imana. Ariko iyo amasengesho ataragera ku Mana, iyo utarasenga amasengesho akore, ntabwo abantu bashobora kumenya uwo uri we, ntibashobora kugusobanukirwa. Impamvu Moridekayi yamenyekanye ni ukubera amasengesho yari yakozwe. Imana idufashe cyane. Ngo ni uko umwami ubutware bwose bw'ibya Hamani yari yabihaye Esiteri. Esiteri nawe abyegurira Hamani. Imana abyegurira Moridekayi. Imana imujishimo cyane. Nshuti muneze amatwi, ndagira ngo mubwire ibi nta kindi cyabikoze. Ni amasengesho. Ndavuga ubushobozi bw'amasengesho mu guhindura imigambi y'abanzi. Hanyuma Esiteri yikubita imbere y'umwami. Umwami yari amaze gufata impeta ya Hamani ayambika Moridekayi. Bisobanuye ko ubutware bwose bwa Hamani buhawe Moridekayi. Imana ishimwe cyane. Amasengesho yambuye Abayuda urupfu arwambika Hamani. Amasengesho yambuye Hamani ubutware abwambika Moridekayi. Haleluya! Imana yemuje ishimwe cyane. Hanyuma Esiteri yikubita imbere y'umwami. Arimo ngo ndakwinginze umareho inama mbi. Mareho inama mbi za Moridekayi. Izo inama mbi yari yagambiriye ku Bayuda. Umareho izo nama mbi zose. Imana idufashe cyane. Biratuma ngo nuko umwami amutunga inkoni. Esiteri arahaguruka. Imana ishimwe cyane. Aramubwira ati niba ngutonyeho nyagasani mwami, nimwandike izindi nzandiko. Inzandiko zo kuvuguruza iza Hamani, inzandiko zibivuguruza ubushobozi bw'amasengesho. Ashobora kuvuguruza imyanzuro yose yagufatiwe. Amasengesho ashobora kuvuguruza inzandiko zose zakwanditsweho. Amasengesho ashobora kuvuguruza inama zose zagukorewe. Amasengesho ashobora kuvuguruza ubutunzi bwose bagutanzweho. Amasengesho ashobora guhindura indagu zose bakuraguyeho. Haleluya! Amasengesho ashobora kuvuguruza ibibi byose baguteguriye, n'imigambi n'imyanzuro yose yari yafashwe. Imana yo mu ijuru ishimwe. Ndavuga ubushobozi bw'amasengesho mu guhindura imigambi y'abanzi. Reka twihute dusome iki gice cya munani. Turasoma umurongo w'umunani kugeza ku murongo wa 16. Nuko namwe mwandikire Abayuda uko mushatse, mubandikire mu izina ry'umwami, muhomeho ikimenyetso cy'impeta ye, kuko inzandiko zanditswe mu izina ry'umwami zigahomwaho ikimenyetso cy'impeta ye, nta muntu ubasha kuzikura. Uyu ni umwami urimo kubwira Esiteri na Moridekayi. Aravuga ngo namwe mwandike inzandiko muzandikira Abayuda, muhawe uburenganzira. Ngira ngo mbwire inshuti yanjye, ikintu cyakomvekaga umwami, cyemezaga umwami, cyatumye umwami yemera ibya Hamani, nuko Hamani yari yaraguje. Icya kabiri nuko Hamani yari afite ijambo mu gihugu. Icya gatatu ni ubutunzi yari afite. Aha rero ubutunzi bwose Imana yabumwambuye yabuhaye Moridekayi na Esiteri. Ijambo Hamani yari afite Imana yarimwambuye irihaye Moridekayi. Moridekayi na Esiteri bo ntabwo bakoresheje indagu, ahubwo bakoresheje amasengesho. Amasengesho avuguruza ibyo abapfumu baraguye, akavuguruza ibyo abakonikoni bafashe. Amasengesho aburizamo ibyo abarozi bateguye. Haleluya! Akaburizamo ibyo abagome bakoze. Aravuga ngo mwandike namwe, mwandike uwo mushaka, mwandikire Abayuda bose, mutereho kashe y'umwami. Komeza umurongo wa 9. Nuko icyo gihe ku munsi wa 23 w'ukwezi kwa gatatu kwitwa Sivani, bahamagara abanditsi b'umwami bandika ibyo Moridekayi ategetse Abayuda bose n'ibisonga by'umwami n'abatware b'intebe n'abatware b'ibihugu uko ari 127, uhereye ibuhindi ukageza Etiyopiya, igihugu cyose nk'uko imyandikire yacyo imeze n'ishyanga ryose uko ururimi rwayo ruri. Bandikira Abayuda mu rurimi rwabo uko imyandikire yabo imeze. Murongo w'icumi. Nuko Moridekayi abyandika mu izina ry'umwami Ahasuwerusi, abihomaho ikimenyetso cy'impeta y'umwami, yohereza intumwa zijyana izo nzandiko bahetswe n'amafarashi akorera umwami kandi afite imbaraga, yakenurirwaga mu kiraro cy'umwami. Muri izo nzandiko umwami yemereraga Abayuda
bo mu bihugu bo mu midugudu yose ngo baterane birwaneho bashikamye kugira ngo bazice barimbure bamareho ingabo zose z'amoko yose zo muri ibyo bihugu zizabatera bice n'abana babo bato n'abagore babo bajyane ibintu byabo ho iminyago 12 kandi byo bizabe ku munsi umwe mu bihugu byose by'umwami Ahasuwerusi ari wo munsi wa 15 w'ukwezi kwa 12 kwitwa Adari urwandiko rukurikije urwategetswe yuko iteka rizamamazwa mu bihugu byose ruhera ko rwandikirwa amahanga yose ruvuga yuko abayuda bakwiriye kuba biteguye kuri uwo munsi guhora inzigo kubanzi babo nuko intumwa zihetswe n'amafarashi y'imbaraga yakoreraga umwami zigenda zitewe umwete zihutishwa n'itegeko ry'umwami itegeko ryamamara mu murwa w'Ishushani murongo wa 15 hanyuma Moridekayi arasohoka ajya imbere y'umwami yambaye imyambaro y'ubwami y'umukara wa kabayonga n'iy'ibitare n'ikamba rinini ry'izahabu n'umwitero w'igitare cyiza n'umuhengeri nuko abo mu murwa w'Ishushani bararangurura barishima 16 abayuda nabo baracya baranezerwa barishima bagira icyubahiro Imana yumvishimwe cyane cuti unaza amatwi ndacyavuga ubushobozi bw'amasengesho Bibiliya itubwira ko izo nzandiko zanditswe bakandikira ibihugu byose 127 kuva mu Buhinde kugeza muri Etiyopiya bakandikira abayuda ngo bahagarare ikigabo birwaneho bica abanzi babo bose Imana idufashe cyane hanyuma ngo izo ntumwa zitwarwa n'amafarashi yakemuriwe mu bikari by'umwami ngo zigenda zihuta zitewe intege y'amafarashi agenda atewe imbaraga n'itegeko ry'ubwami nshuti uneza amatwi ahuri hose ndagira ngo ubwire ko hari ubutabazi buje ubunonaha hari ubutabazi hari itegeko rivuye mu ijuru hari iri tegeko ryo kuvuguruza imyanzuro ya Hamani ryavuye mu ijuru rigera Ishushani Ishushani nayo ihita ivuka ibintu bigomba kugenda ni ukuvuga ngo zari zitewe imbaraga n'itegeko ry'umwami hari ari ubutabazi bugiye kuza ubunona ahangaha Imana ishimwe Hamani atarakugirira nabi Hamani ataragukoza isoni kugira ngo utabarwe ndavuga ubushobozi bw'amasengesho imigambi ya Hamani ihinduka ubusa nuko abayuda bihagararaho Bibiliya tuvuga ngo nuko baracya baranezerwa oh haleluya mfite uneza amatwi aho uri hose nagira ngo ubwo ubushobozi bw'amasengesho niba hari imigambi yagufatiwe amasengesho agiye kubihindura ubunonaha Imana hari amafarashi hari abamarayika bagiye guturuka mu ijuru nonaha bagiye kuzana inzandiko zivuguruza izakuvuzweho zivuguruza ibyakwanditsweho hari ibigiye kuza bivuguruza ibyagukozweho abakuroze abakuzinze abakugambaniye abarimo kuguhiga hari inzandiko zigiye kubivuguruza ijuru rimanwe no gutabara kugira ngo Imana ibivuguruze Imana yamwijijimu cyane hose abayuda baracyaga bakanezerwa oh haleluya ndagira ngo uhanurire gucya ngo byageze Ishushani byageze mu midugudu yabo hari inkuru igiye kumvikana mu muti hari inkuru irimo kumvikana mu buryo bw'umwuka hari inkuru igiye ugiye kumva hari amagambo ugiye kumva atandukanye n'uwo wahoraga wumva hari ibintu ugiye gutangira kubona bitandukanye n'ibyo wahoraga ureba senga nshuti yanjye numara gusenga ukaba imbere y'Imana uratangira kubona ibitandukanye n'ibyo warebaga uratangira kumva ibitandukanye n'ibyo wumvaga uratangira kumera bitandukanye n'uko wari umeze imigambi y'abanzi niguhabure imigambi y'abanzi nikwihebeshe iganzure Satani n'ingabo ze zose ndagira ngo mvuge ubushobozi bw'amasengesho mu guhindura imigambi y'abanzi igice cya 9 umurongo wa 2 haramfashije cyane amatariki aragera amatariki Moridekayi n'abayuda bari kwicwaho amatariki Hamani nawe bagomba kwicaho abayuda aragera reka dusome igice cya 9 umurongo wa 2 ku munsi wa 13 w'ukwezi kwa 12 kwitwa Adari itegeko n'iteka by'umwami byendaga gusohozwa niwo munsi abanzi b'abayuda bibwiraga ko bagiye kubagereraho ububasha ariko
bihinduka abayuda birahinduka ariko birahinduka abayuda abayuda baba aribo bagira ububasha kubanzi babo murongo wa kabiri nuko abayuda bateranira mu midugudu yabo mu bihugu by'umwami Ahasuwerusi byose ngo bafate abashakaga kubagirira nabi nta muntu wabashaga kubabuza kuko amahanga yose yari yabatinye Imana ishimwe cyane ngo ku munsi wa 13 w'ukwezi kwa 12 ndagira mbabwire ko Hamani yari yaraguje inzuzi zitwa Puri izi nzuzi zitwa Puri nizo bari bejeje Puri mu rurimi rw'Urukarudaya mu rurimi zisobanura ibintu mu buke ni ibintu biri mu buke Imana idufashe cyane yari yaraguje inzuzi zitwa Puri izi nzuzi zitwa Puri nizo zari zeze zemeza ko ku itariki 13 z'ukwa 12 aribwo abayuda bazicwa aribwo bazabagiraho ububasha umva uko bibiri yivuze ngo ku munsi wa 13 ubwo kwezi kwa 12 kwitwa Dara mu gihe abanzi b'abayuda bibwiraga ko bari bagireho ububasha ngo itegeko ry'umwami ngo abanzi b'abayuda bica abayuda gendaga gusohora kari kabaye imyanzu yenda gushyirwa mu bikorwa oh haleluya bibiliya tubwiye ngo ariko birahinduka oh haleluya ndavuga Imana ihindura ibintu bikamera uko bitagombaga kumera bigasuka bitagombaga gusa bikifata uko bitagombaga kwifata ngo ariko birahinduka ndagira ngo uhanurire inshuti wunkurikiye Imana igiye kubihindura Imana irabishoboye kubihindura iyo myanzuro yagufatiwe sinitaye ku buremere bwayo sinitaye ku myanzuro abarozi bagufatiye sinitaye ku myanzuro umugabo cyangwa umugore wawe yagufatiye sinitaye ku myanzuro abo mukorana bagufatiye sinitaye ku myanzuro abaguhiga n'abakwanga bagufatiye Uwiteka afite imbaraga zo kubihindura ngo mu gihe abanzi b'Abayuda bibwiraga biteguye ko bagiye kugira ububasha ku Bayuda Bibiliya yatubwiye ngo ariko birahinduka Bibiliya y'Ikirundi havuga neza cyane iravuga ngo mu gihe abanzi b'Abayuda biyumvira ko bagiye kubakandagira ku gakanu ngo ariko birahinduka Abayuda baba ariho bakandagira ku gakanu k'abanzi wabo oh haleluya niba wicaye ahantu uri haguruka rwose unezerwe ubwire abanzi bawe watuma ibyo wizeye ukandagire ku gakanu ibiguhiga n'ibikurwanya Imana yo mu ijuru ishimwe ndavuga ubushobozi bw'amasengesho ibi nta yindi strategi Esteri na Mordekayi bakoresheje wibuke umurongo wa 15 w'igice cya 4 niwo urimo kubyara ibi byose umurongo wa 15 w'igice cya 4 cya Esiteri niwo urimo kubyara izi mpinduka zose niwo urimo kubyara iki kiriyo ku banzi b'Abayuda uyu murongo wa 15 niwo uvanye Mordekayi ku irembo niwo umwambuye ibigunira n'ivu niwo wambitse Mordekayi imyambaro y'ubwami niwo umugendesheje ku ifarashi y'ubwami umurongo wa 15 w'igice cya 4 cya Esiteri niwo umanitse Hamani ku giti yashingiye Abayuda oh haleluya umurongo wa 15 w'igice cya 4 cya Esiteri niwo uhimbiye ibintu ibintu habaye impinduka kubera amasengesho birije ubusa iminsi itatu Mordekayi n'Abayuda na Esiteri n'abaja be Imana ishimwe ni ku murongo wa 15 uvuga ngo nuko tuma ku Bayuda bose bari Shushani oh haleluya bakuru n'abato ngo nange n'abaja banjye tuzabigenza dutyo tuziyiriza ubusa iminsi itatu aya masengesho niyo abyaye ibyo twasomye mu gice cya 6 ibiri mu gice cya 6 n'icya 7 ndetse n'igice cya 8 n'icya 9 aya masengesho niyo yambuye Hamani icyubahiro akacyambika Mordekayi niyo yambuye Mordekayi n'Abayuda urupfu akarwambika Hamani ngo mu gihe abanzi b'Abayuda bibwira ko bari bagireho ububasha ariko birahinduka reka dusome n'umurongo wa 12 igice cya 9 nuko umwami abwira umwamikazi Esteri ati Abayuda bishe abagabo 500 mu murwa w'Ishushani barabarimbura
bicana bene Hamani 10. Mbese none mu bindi bihugu by'umwami bakoze ibingana iki? Hariho icyo usaba ukagihabwa? Imana ishimwe cyane. Hariho ikindi ushaka ngo gikorwe? Imana ishimwe cyane. Aka gace iyi be y'umurongo wa 12. Ndagira ngo ubwire iyo amasengesho yumviswe. Ntabwo ubona ibyo wasabye byonyine. Nibyo utasabye biraza. Umwami arimo arabaza ngo niba ibyo wasabye wabibonye. Niba utabazi wasabye wabibonye. Niba guhindura imigambi y'abanzi wasabye byabaye. Hari ikindi usaba ukagihabwa. Hari ikindi ushaka ngo gikorwe. Mwami kazi Esteri, oh haleluya, mwamasengesho wasenze, mugabo mugore musore mukozi w'Imana, niba hari ibyo wasengeye ukabibona, vuga n'ikindi ushaka nacyo uragihabwa, vuga n'ikindi ushaka nacyo kirakorwa. Umwami aramubwira ngo mwami kazi Esteri, hari ikindi ushaka, hari ikindi usaba nacyo ukagihabwa, hari ikindi ushaka nacyo ngo gikorwe. Imana ihabwa icyubahiro. Reka dusome umurongo wa 22. Kuko iyo minsi ari y'Abayuda baruhukiyemo abanzi babo, kandi uko kwezi akaba ariko kwababereye ukumunezero mu cyimbo cy'umubabaro, hakaba umunsi mwiza mu cyimbo cyo kwirabura, kandi abategeka ko bayigira iminsi yo gusangiriraho no kunezerwa, bagahana amafunguro, bagaha abakene impano. Imana ishimwe cyane. Ngo uwo munsi, uwo munsi kiriyo cyari cyateguwe. Uwo munsi genocide yari yateguwe ku Bayuda. Niwo bagiriyemo ibyishimo. Haba umunezero mu cyimbo cy'umubabaro. Haba ibyishimo mu cyimbo cy'agahinda. Haba indirimbo mu cyimbo cy'amarira. Imana ishimwe cyane. Bategeka ko bahana ibyo kurya, bagahana impano. Kadusomeze ku magambo ari ku murongo wa 24 n'igice cya 9, turasoma tugeze ku murongo wa 30. Ndagira ngo mbibutse ko inzuzi Hamani yari yejeje zitwaga Puri. Iyo Hamani aza kugera ku ntego ye, abantu b'Ubuperesi n'uwo bakora iminsi mikuru bakayita Puri. Iyi tariki bayizizaho iminsi ya Puri kubera ko Abaperesi bangaga Abayuda na bugingo n'ubu barabanga, na bugingo n'ubu barabarwanya, na bugingo n'ubu ntibifuza ko babaho. Nibwira ko bakora iminsi mikuru bakayita Puri. Kuri itariki ya 13 z'ukwa 12 baba bakora iminsi mikuru bita Puri. Ariko reka twumve ukuntu Imana yabihinduye. Umurongo wa 24 n'igice cya 9 cya Esteri kugeza ku murongo wa 30. Kuko Hamani mwene Hamedata umwagagi, umwanzi w'Abayuda bose, yari yagambiriye ko arimbura Abayuda, kandi yari yejeje inzuzi zitwa Puri. Genda gatoya. Ngo kuko Hamani mwene Hamedata umwagagi wari wagambiriye kwica Abayuda, yari yejeje inzuzi zitwa Puri. Ariko ijambo rigeze ku mwami, umwami atuma inzandiko zo gutegeka yuko ubugambanyi bwe yagambiriye Abayuda bumugaruka. Haleluya. Ngo umwami ategeka ko ubugambanyi Hamani yagambanye bumugaruka. Ndagira ngo hano inshuti yanjye, ubugambanyi bakugambaniye nusenga buzagaruka bakugambaniye. Ibi bakwifuriza, ibyo bifuza kubona ku rugo rwawe, bifuza kubona mu kazi kawe, bifuza kubona ku muryango wawe, ibyo abanzi bifuza kubona muri kampani yawe, mu mibereho yawe, ibyo abanzi bifuza nusenga nibo bizagaruka. Kandi ngo ubwe n'abahungu be bamanikwe ku giti. Nicyo gituma iyo minsi bayita purimu bayitiriye Puri. Ngo nicyo gituma iyo minsi bayita Purimu. Iyi minsi ya Purimu n'uwo Abayuda barayizihiza kuri iyi tariki yigeze, bakibuka intwari yabo yitwa Esteri, bakibuka uyu mukobwa witwa Esteri. Oh haleluya, watumye genocide itaba ku Bayuda. Imana ishimwe. Bakibuka, barabyibuka. Ntabwo nzi niba bazirikana ko ari amasengesho yabikoze, ariko itorero nanjye nawe neza amatwi ndayumve ko ari amasengesho yahinduye iminsi ya Puri igahinduka Prime, ibyari Puri bikaba Prime.
Imana ishimwe iminsi ya puri yahindutse prime. Maze kubwa magambo yo muri urwo rwandiko yose nibwo babonye mu byabaye n'ibyababayeho. Bituma Abayuda bategeka iyo minsi uko ari ibiri ko bazajya bayigira iminsi mikuru uko umwaka utashye mu gihe cyawo gitegetswe nk'uko byari byanditswe. Barabisezerana ubwabo n'urubyaro rwabo n'abajyaga bifatanya nabo bose ngo bye kuzakuka. Kandi bategeka yuko imiryango yose yo mu bihugu byose no mu midugudu yose bazajya bibuka iyo minsi bakayigira iminsi mikuru yo ku ngoma zose. Kandi ngo iyo minsi ya Purimu ntizakuke mu Bayuda cyangwa ngo urwibutso rwabo rwibagirane mu rubyaro rwabo. Murongo wa 29. Nuko umwamikazi Esteri umukobwa wa Abihayili na Mordekayi Umuyuda bandikisha ububasha bwose bahamya urwo rwandiko rwa kabiri rwa Purimu. Murongo wa 30 yohereza inzandiko yohereza inzandiko Abayuda bose bo mu bihugu 127 byo mu gihugu cya Hasuwerusi. Izo nzandiko zavugaga iby'amahoro n'iby'ukuri. Amen. Mana yemujishimwe cyane. Nshuti uneza amatwi, ndagira nkubwire ko Bibiliya tubwiye ngo Esteri na Mordekayi bandika inzandiko bazohereza Abayuda bose. Baravuga ngo ibi bintu bizabe ibihe byose ku bana banyu, kuba muzabyara bizajya bibaho buri mwaka. Iyi minsi ya Purimu ntizakuke, Purimu ntizakuke, ntizakuke. Hanyuma bajye bayizihiza uko umwaka utashye, kuko nakubwiye na n'uyu munsi, na n'uyu munsi igihe kigeze Abayuda iyi minsi ya Purimu barayikora. Ni iminsi idakuka. Nshuti uneza amatungo ufite uyu buhanuzi, abanzi bawe bagupangiye iminsi ya Puri, ariko Imana imanuye no kubihindura kugira ngo Puri ibe Purimu. Akira Purimu mu cyimbo cya Puri mu izina rya Yesu Kristo. Puri nibe Purimu. Iminsi ya Puri Imana imanuye no kuyikura, igiye kubihindura Purimu. Puri ni iy'abanzi bawe, Prime ni yarasenze Imana. Iminsi ya Prime ntizakuke, ntizibagirane mu buzima bwawe. Ntuzibagirwe itariki Imana yagutabayeho, ntuzibagirwe itariki Imana yakwiyeretseho, ntuzibagirwe umwaka Imana yakurwaniriyeho, ntuzibagirwe na rimwe igihe Imana yakuzahuye. Iyo ni iminsi yawe ya Prime. Oh haleluya! Ndimo ndahanurira buri muntu wese uneza amatwi, ndabizi ko hari ibikuzungurutse. Hari abanzi bawe bakugose impande zose, abanzi bawe nibifuza ko wabuhuriwe, nibifuza ko wabahuri, nibifuza ko wagira umwanya ufite, nibifuza ko watunga ibyo ufite. Oh iyo ni Puri, iyo ni Puri baguteguriye, iyo ni Puri bakuragurije, iyo ni Puri bakwifurizaga. Oh ariko mu gihe abanzi bawe bibwiraga ko bari kugeraho ububasha, birahinduka Puri ba Prime. Iminsi ya Prime ntizakuke, ndaguhanurira Prime. Akira Prime ivuye mu kuboko kw'Imana, ibya Puri bihinduke mu izina rya Yesu Kristo. Ibyo Hamani yaragurije Abayuda inzuzi za Puri tuzihinduye ubusa, hagiye kubaho Prime. Wakire Prime. Iminsi ya Prime ntizakuke. Imana yo mu ijuru iguhe umugisha. Ndavuga ku bushobozi bw'amasengesho mu guhindura imigambi y'abanzi. Ugarutse mu gice cya gatatu, ukareba ukuntu Hamani yishyizeho, ukareba ukuntu Hamani yiyemeye, ukareba ukuntu Hamani agenda. Ariko wagera mu gice cya munani, ukareba Mordekayi uko ameze n'Abayuda, wamenya ko Imana yumva amasengesho, kandi wamenya ko amasengesho afite ubushobozi bwo guhindura imigambi y'abanzi. Reka dusenge. Kadusenge inshuti yanjye neza amatwi, wowe ufite ikibazo kikugoye, wowe ufite abaguhagurukiye n'ibindi biguhiga, aho byaba bituruka hose, cyo byaba byitwaje cyose, cyo byabyishinkijeho cyose, ngiye kugufasha gusenga.
Mwami Imana data twese mu ijuru, Mana Abraham na Isaka na Yakobo, haleluya, uri Imana urakarama, uri Imana wahozeho, uri Imana uzahoraho, mu izina rya Yesu Kristo, ndagusabye ngo iminsi ya puri, ihinduke prime mu izina rya Yesu, data twese mu ijuru, imigambi y'abagome, imigambi y'abanzi, uhindura ubusa mu izina rya Yesu Kristo, Mana narakubonye ukora imirimo ikomeye, wahinduye imigambi ya Farawo. Igihe Farawo yibwiraga yuko agiye kugira nabo Isirayeli agiye kubica akabaroha mu nyanja abari uyigwamo, Mana ibyo ujye ubikora, urashoboye nyaguhora ku ngoma. Puri nibe prime mu izina rya Yesu, iminsi ya puri nibihinduke, ihinduke prime. Buri wese umeze amatwi, buri wese ukurikije ijambo ryawe Mwami, nihabeho impinduka mu buzima bwe, nihabeho impinduka. Iminsi ya puri, puri abanzi bakwifuriza, puri abanzi bateguye, turayihinduye mu izina rya Yesu, nibe prime. Oh haleluya, urakoze nyaguhora ku ngoma, haga icyoro wagikwiriye mu isi Mwuka, Imana irimo irahindura imigambi y'abanzi, Imana irimo irabihindura, puri irimo iraba prime, akira prime mu izina rya Yesu. Urakoze uwera wa Isirayeli, ndagushimye ko uhinduye imigambi y'abanzi, ko wihinduye ubusa. Urakoze, urakoze, urakarama mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amena, amena. Mwari kumwe na Pasiteri Kayitare Jean Baptiste, ndabararikira gukomeza gukurikira ibindi bice byinshi by'inyigisho yitwa ubushobozi bw'amasengesho. Nushaka ufite icyifuzo cyangwa igitekerezo watwungura cyangwa indi nkunga yose waba ufite, waduhamagara ku nimero ubona imbere yawe aho ngaho. Imana ibahe umugisha mwese mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen.